Kagame Paul wezinga karago turambi ubwo bwicanyi bwawe. Ababyeyi bacu warabamaze, abavandimwe bose urabatsemba, imfubyi n'abapfakazi baricwa n'inzara. Kagame Paul wezinga karago turambi ubwo bwicanyi bwawe. Umutungo w'igihugu warawumaze, uwugura amadege n'amagorofa, amamodoka meza ntiwarora, abana ba rubanda bicwa n'inzara. Kagame Paul wezinga karago turambi ubwo bwicanyi bwawe. Abana b'igihugu urabafata ukabimaza buruse mu mashuri, ukohereza abawe mu mahanga, iyo za Amerika no mu Burayi. Kagame Paul wezinga karago turambi ubwo bwicanyi bwawe. Igihugu cyacu waragifashe ucyubakamo ibihugu bibi, icy'agatsiko kawe kaba gashize na miliyoni zindi zicwa n'inzara. Kagame Paul wezinga karago turambi ubwo bwicanyi bwawe. Gasabo na Gakenke bakuzinutswe barambi ubwo bwicanyi bwawe. Gisagara na Gicumbi barakuvuma barambi ubwo bwicanyi bwawe. Bugesera na Burera barakugaya barambi ubwo bwicanyi bwawe. Kagame Paul wezinga karago turambi ubwo bwicanyi bwawe. Musanze na Muhanga barakuvuma barambi ubwo bwicanyi bwawe. Nyaruguru na Nyarugenge bakuzinutswe barambi ubwo bwicanyi bwawe. Nyamagabe na Nyabihu barakugaya. Ariko bwana ambasaderi, nkuko nari nifuje, hari ibintu bibiri nari nashatse kugira ngo twe twaganiraho. Ibuka bose rengera bose, nifuzaga ko tutapfa kusimbuka hatagira icyo tubavuga. Ari naho ikibazo kijyanye n'umutekano mu karere nacyo cyari kiriho cyane, rwose ntabwo umuntu ashobora kucyongerwa bitewe n'uko turimo kubona ibintu birimo bitumba muri kariya karere, cyane cyane ko nakomeje mbona abaturage b'Igoma bahoze bamamagara bambwira ko barimo kwimubiriza kugira ngo kuwa mbere bazakore viremo, aho bashaka kugira ngo barwanye kiriya cyemezo cyafashwe hagati ya polisi y'u Rwanda n'iya Kongo. Nyagatare na Nyanza barakuvuma barambi ubwo bwicanyi bwawe. Ngororero na Ngoma bakuzinutswe barambi ubwo bwicanyi bwawe. Ntabwo ndifuza ko rwose wagira ikintu gisobanuriraho kijyanye na Ibuka bose rengera bose, kubera ko tubizi ko ari ikibazo cyakomeje gutanya abanyarwanda, kubera ko ari bamwe bafite ingingimira cyangwa bafite ipfunwe ryo kuba batarigeze bagira uburenganzira byibuze bwo guhamba ababo aho baba baragiye batabwa imiringoti cyangwa mu byobo hazwi, niyo waba uhazi rwose ukaba utabyemerewe. Kuko nigeze gutanga n'urugero mbabwira ko uriya mubona uhagarariye umuryango w'uburenganzira bwa muntu, nawe ubwe yitwa ngo niwe uhagarariye uburenganzira bwa muntu, yashatse kujya guhamba mu cyubahiro, gushyingura mu cyubahiro umubyeyi we, baragenda bataburura aho bari barashyize ababyeyi be, barimo bitegura umuhango. Amakuru haza message ivuye ibukuru ngo mwongere mubasubize hahandi. Ntabwo uwo muhango wabaye. Ndagije Imana, iki ni ikintu gikomeye mu mitima y'abanyarwanda. Ni ikintu gikomeye cyane kuko burya iyo ngiye umuntu kwibukuwe ukamwangira kumushyingura, ukamwangira ndetse no kuba wamufata mu mugongo ukamufasha ukamugoboka muri ibyo bihe bibi, akabona noneho wenda cyane cyane niyo wabimwimase ariko bikaba ibya bose, ukavuga uti ibyo kwibuka bidusubiza inyuma, ibyo gushyingura buri munsi za seremoni zo gushyingura abacu bidusubiza inyuma mu mateka, bigatuma ipfunwe rikomeza, ariko bikaba ibya bose, abaturage bose bagafatwa kimwe. Icyo gihe biba ari byiza cyane, ariko ntabwo biba bizanye irindi pfunwe rishya, kuko kwicirwa umuryango, ukicirwa umubyeyi wawe, papa mama, ukicirwa abavandimwe, ukicirwa inshuti, ubwabyo ni icyago gikomeye cyane.
noneho leta igafata icyemezo ko bamwe kwicwa kwabo ntacyo bitwaye, nta kababaro biteye, abandi bo bazibukwa, abandi bazashyingurwa mu cyubahiro, abandi bazafashwa kubera ko biciwe ababo, bazubahirizwa, bazabaha nimero de code, pin code special, kugira ngo leta y'umubyeyi ijye ibamenya aho ibaboneye hose, ibashyire mu cyicaro cy'umwihariko, ibahe n'imfashanyo y'umwihariko. Abandi abaturanyi babo ndetse cyangwa rimwe na rimwe abavandimwe babo ariko badahuje ubwoko, tubivuge kuko mu Rwanda nuko bimeze, bo bakabona barabaye ba nyirantabwa. Ibyo rero bizana ipfunwe rikomeye cyane, umuntu akavuga ati ese burya ntabwo ndi umuntu nk'abandi, sindeshya na mugenzi wanjye, sindeshya n'umuturanyi wanjye, ntabwo dufatwa kimwe. Ibyo ni ibintu bizana ibikomere bikomeye cyane. Nicyo cyatumye muri iriya myaka y'ibihumbi 2000 n'iyakurikiyeho twakunze kujya duhura n'ibibazo byo kwibuka abacu, nyine cyane cyane aho twari twarahungiye mu Bufaransa, mu Bubiligi, muri ibi bihugu byose dutuyemo. Noneho tuza kwicara turavuga tutari ko aho guhora tuganya twihishe, aho kujya twibuka twihishe kubera ko bibujijwe kwibuka abacu ku mugaragaro, nimureke dushyiraho umuryango wundi utari Ibuka. Ndetse umuryango Ibuka twize kubandikira ibarwa tubasaba ko twajya dufatanya kwibuka n'abatari abacitse ku icumu rya jenoside yakorewe Abatutsi. Baratubwira bati ibyo si ibyacu, mwe muzibuke igihe mushakira, ariko abo ngabo mushaka kwibuka twe ntabwo dushobora kubibuka kubera ko batazize jenoside yakorewe Abatutsi. Icyo gihe rero twaricaye turaganira n'abo twari duhuje icyo kibazo, dushyiraho umuryango wacu wo kwibuka bose no kubarengera igihe bibaye ngombwa, kuba twabafasha kujya imbere y'ubucamanza bakarega, nubwo bigoye kubikorera hano mu mahanga. Barakubaza bati ese wakwiciye ninde, ugasanga bitoroshye kuvuga uti, wavuga uti ni Perezida Kagame n'ingabo ze, bakabwira bati Perezida Kagame ntashobora gukurikiranwa, ni Perezida w'igihugu. Abandi nabo batizane ibigaragara ko aribo babikoze. Icyo cyo ni ikibazo, ariko nta nubwo turagera aho ngaho. Twasabaga gusa uburenganzira bwo gufatanya n'abandi bavandimwe bacu bo mu bwoko bw'Abatutsi n'ab'Abahutu n'abatwa bashobora kuba bahari, n'abo bitaga imvange cyane cyane muri icyo gihe. Abo bose twahujwe n'icyo kibazo, bari abantu bafite ababyeyi b'Abahutu n'Abatutsi bashyingiranye bakabana. Ni icyo gihe rero twatangiriye umuryango Ibuka bose irengera bose, tuvuga tuti abadahabwa agaciro tukabahe twebwe, wenda nihagira igihinduka mu gihugu cyacu, nihaza ubutegetsi bukunda abanyarwanda bose kimwe, ubutegetsi bufata abanyarwanda bose kimwe, ubutegetsi bwitaye ku buzima bw'abanyarwanda bose kimwe, icyo gihe nikigera kizagera twe twaramaze guca umuhanda ugana kuri mbese iyo nzira y'ubwiyunge n'ubumwe, kuko nta gihugu gishobora kuba mu bumwe igihe leta ibacamwo imiringoti ivuga iti wowe jya hariya, nushaka utikire, wowe ngwino mwana wanjye ujye heza ngufashe, kubera ko uwawe nanjye arambabaje, bariya bo ababo bishwe, cyane cyane ko ari FPR nyine yabishe, nta nubwo tugomba kubibuka. Urumva icyo gihe n'ubu kiri ikiremwa muntu imbere y'amaso y'abenegihugu nkawe. Mu Gifaransa bakoresha ijambo nation. Nation ni ukuvuga igihugu nyine. Abo muhuriye muri nation imwe ni ukuvuga ni gupfa no gukira, byose muba mubihuje, muba mureshya imbere y'amategeko. Ariko rero iyo leta ivuze iti kuva uyu munsi ntimureshya, iyo nation ntayo bikiriho, cya gihugu ntabwo muba mukigifatanyije. Buri muntu aba afite yibwira ngo ari umunyarwanda kandi atari we.
abandi bakababanda umunyarwanda cyane bafite uburenganzira bwose. Ni uburyo bwiza leta ya FPR yabonye bwo gutanya amoko y'abahutu n'abatutsi, kuduca mu bice ku buryo budakuka kugira ngo tutazagera aho tukiyunga noneho tukabona ububi bw'ingoma ya FPR. Mu by'ukuri ni icyo ngicyo FPR bikorera, si ukuvuga ko FPR cyane cyane abari abavuye Uganda bafite inka zabo, imiryango yabo yose ntabayikozeho, bose baje uko bakabaye, ntabapfushije umuntu n'umwe. Ndetse nahamya ko muri 1994 igihe abatutsi bicwaga abo muri FPR ntacyo byari bibabwiye. Ubwo rero nkavuga nti n'urwo rukundo bavuga ko baba bafitiye abatutsi bishwe bo mu Rwanda ntarwo ni uburyo bwo kugira ngo bajijishe abanyarwanda babacemo ibice, kandi mu by'ukuri byagezeho biragaragara, kuko mbere wenda bakomeje kujya bica abahutu, nibyo twise jenoside yakorewe abahutu, ariko ubu ngubu muri iki gihe ntawe umenya icyo baheraho bica abantu, kuko bica abo mu moko yose, bica abahutu, bica abatutsi, bica abatwa, bica abanyekongo, bica abarundi, bica abaganda, nta muntu ukibaca mu myanya y'intoki. Uwo babonye wese barica, byabaye nka gahunda ya politike y'igihugu. Nuko abaserengera bose rero niyo nzira yafashe yo kugira ngo isobanurire abanyarwanda ko ririya vanguramoko rihereye ku kwibuka, rihereye ku mihango yose iri mu gihugu, gufata abanyeshuri ku buryo budahuye, bagafata abana bakabahereza muri universite, bamwe bafite buruse bizwi, bafite n'imiryango ibahuza, ikintu giteye ubwoba. Kuvuga ngo hagiyeho association y'abana bo mu bwoko runaka bonyine, abandi bana urundi rubyiruko rw'abanyarwanda badashobora kujya muri iyo miryango. Biriya ni ivangura, ni apartheid nyine, koko nk'uko byari bimeze muri South Africa. Abazungu hari ibyo babaga bafite, abirabura badashobora kubigeraho. Ariko bwana ambasaderi, aho hantu ukomoje ku kintu numva kinyibukije ibintu. Mu bihe byahise kera higeze kuba hariho amashuri yigishaga abana b'abatware gusa, byashaka kwerekana ko kwari kuzagira ngo hazabeho uguhererekanya ubutegetsi buva ku batware bujya ku bana babo. Aka kanya tukaba tubona mu gihugu cy'u Rwanda mu myaka 27 hariho ibigega byinshi cyane bigira gutya bikabihira abana bamwe bo mu gice kimwe, ariko kandi koko tubyumve ko ariko leta yakagombye kuba yarabikoze, kubera ko bari abacikacumu ba jenoside bakagombye kuba koko baritaweho, ariko bidashaka no kubuza ko n'izindi mfubyi kandi zagizwe imfubyi kubera FPR, kuko FPR mu by'ukuri ahantu hose yanyuze, udusozi twose yakambitseho, bagiye barimbagura abantu. Turabizi, tujye tubivugisha ukuri, turi abanyarwanda. U Rwanda ni igihugu gitoya cyane, ibirometero 26 kilometero kare, bishatse kuvuga ko ari umututsi wazize jenoside. Abanyarwanda turabazi, ari abahutu bazize ubwo bwicanyi n'itsembatsemba bashobora kuba barakorewe, turahazi mu bice bitandukanye. Ari ahantu hari iyo mirambo yose, turabizi mu gihe cy'abacengezi, intambara bisi y'abacengezi, turazi muri za Ruhengeri, za Gisenyi, za Gitarama, hariya turabizi ko imirambo uyu munsi ikiri ku gasozi, kubera ko muri kirya gihe abaturage ntabwo babonaga umwanya wo gushyingura, barazaga bakibeta nka nijoro, bagakurura bagashyira munsi, bagashyira mu ngarandi, bakarenzaho agataka. Abo bantu bose ntabwo bari bigera babona uburenganzira. Ariko tukavuga tuti, nimba tumaze imyaka 27 hari igice kimwe kirimo kubona uburezi butuzuye, mwarabibonye ejo bundi aho umuyobozi muri Mineduc, muri Minisiteri y'Uburezi, yagiye gusura abana bo mu wa 5 wa 6 batazi kwandika amazina yabo. Ibyo bintu mwarabibonye. Ariko twongeye twibuke ko abo mu gatsiko bo kuva bagifata ubutegetsi batangiye kohereza abana babo muri za Green Hills, bakahabavana batwara muri Amerika, kugeza ubwo hano muri Amerika hari ikigo gifite na primaire. Ukibaza uti bahembwa amafaranga angahe, bakorera angahe, ku buryo ubona nk'umuryango wohereza abana 5 harimo bari muri primaire na secondaire. Ibi bintu ntabwo ari uburyo burebure cyane
tuzanavuga ko nabwo burya niba iyo tuvuga jenoside ntabwo ari ukwica abantu gusa, ushobora gukora na jenoside mu buryo bw'ubukungu, ku buryo abantu bagenda bagatindahara bakaba abakene ba nyakujya batazagira icyo bimarira. Ushobora kwima abantu uburezi hakazavamo abacakara, kandi nk'uko tubibona aka kanya uyu munsi wa none muri 2021 tuvuze ngo abantu bajye ku isoko ry'umurimo, bari abantu bose bo mu gatsiko bazamanura abana babo bavuye muri za Harvard University, bavuye muri za Brown University, bavuye mu universite meza cyane, kandi twibukiranya ko abo bana baba biga ku mitsi y'aba bene ngofero birwa ku misozi bahinga cyangwa se borora. Tuyo tuvugisha ukuri buriya ntabwo ari abahutu gusa, rega n'abatutsi bo hasi nabo buriya ni kimwe ku misozi, ubukene bubafata kimwe, iyo amazi atabagezeho cyangwa amashanyarazi bose ibyo byose bageraho. Ariko tukabona ko barimo kubaka cya kintu nka cya kindi cyubatswe mu gihe cyashize, aho hari amashuri ndumva barayitaga ngo ni mu ndatwa, hari niba nibuka neza, aho hagombaga kwiga abana b'abategetsi, byigaragazaga ko aribo bagombaga kuzasimbura base. Aka kanya nabwo akaba aribwo turimo kubona ngo hari abana boherejwe muri iyi myaka 27 ishize, bohereje kwiga mu mashuri yo hanze meza cyane, aribo n'ubundi bazagaruka bakagenda basimbura base. Bigaragara ko ibyo ari byose hari igice kimwe cy'abanyarwanda cyasigajwe inyuma. Njye ushobora kukubwira ko nigeze kubona Kabare barimo abwira abana bacitse ku icumu ngo nibakora ibishoboka byose bajye guhiga abana b'abahutu bari hanze, ngo kuko barimo bariga cyane, baraca za PhD na masters, kubera ko bazi ko abo mu Rwanda babapfunyikiye kibiribiri, n'ushoboye kujya kwiga bamutwara muri nine n'izo za universite zabo zo gukamura rubanda kugira ngo barusheho kugurisha ayo masambu yabo bishyurira abana, ariko babizi ko nta kazi bazabona, kubera ko igihe cyo kurangiza bagiye gushaka akazi bazaza bagahura n'abana bavuye kwiga i Londres, bavuye kwiga Texas, bavuye kwiga hano muri za Canada nayo hose, ku buryo urimo kubona ko ari umugambi muremure cyane. FPR bariya abacurabwenge ba FPR barutarimo abandi bose bakabarebe bacuze, ku buryo mu myaka iri imbere tuzaba dufite abantu bibirangirire, tukaza no kugira n'abandi bantu azaba ari abacakara. Mvuze ko ari apartheid FPR yubatse, hari icyo naba nibeshye bwana ambasaderi? Oya, ntabwo ari nka apartheid, ni apartheid. Na apartheid ndetse twayanditseho agatabo ibuka bose yasohoye ku itariki 27 y'ukwa 4 2019, twakise impuruza yo kwamagana no guhashya ivanguramoko mu Rwanda. Noneho mu Cyongereza tukita Stop Apartheid in Rwanda. Ako gatabo kari no kuri Amazon rwose. Ibyo byose twarabivuze, tugaragaza ukuntu hari ivanguramoko mu buzima busanzwe, ivanguramoko mu mihango yo kwibuka, ivanguramoko mu mashuri, ivanguramoko mu gufasha abaturage bamerewe nabi, ivanguramoko muri mituweli, gutanga mituweli bavuga ibintu by'icyuka. Hari abafite mituweli bahabwa na leta, abandi bakagomba kwishyura kandi badafite ubushobozi bwo kwishyura. Hari ivanguramoko ndumva uvuga ngo bizatera ibi n'ibi. Oya, byarabaye, ubu birahari. Apartheid irahari, ariko nanone tugomba kumenya ko ntibikiri apartheid yo kuvugira ubwoko bumwe gusa, kuko ibyo byarabaye pe. Ariko ubu byagezaho no mu bwoko babeshyaga ngo nimwe tubikorera, habaye umuringoti ubacamo ibice bibiri, banya kujya abari mu Rwanda niko bamwe babivuga, n'abaje nk'abaduka bameze nk'abakoroni. Rya shuri wavuze ry'indatwa burya ntabwo ari umwami wari yishyizeho mu by'ukuri, byashyizweho n'abazungu n'abapadiri, kuko muri za 1930 muri iyo myaka hari abifuje ko abanyarwanda bose bareshya mu mashuri, mu biki. Noneho abandi baravuga batoya, muramenye Musenyeri Classe niwe wavuze ati oya nana, ntabwo abanyarwanda bagomba gufatwa kimwe. Hari ubwoko bw'abantu bazi ubwenge, hakaba n'abandi niyo wabakorera ibingana gute ntibashobora kumenya ubwenge, cyane cyane ntimukabashyire mu butegetsi. Yarabyanditse, biranditse. Noneho ababirigi aba ari byo bakurikiza, umwami arabikurikiza,
igihugu kiragenda kimungwa na apartheid. Mbere nta mashuri yabagaho, nubwo hari wenda apartheid mu butegetsi, mu buyobozi, hategekwaga n'ubwoko bumwe, nabo bwoko buri mu bice, hari imiryango y'abami, ariko abatutsi bose burya ntabwo bashobora kugira ngo bajye mu butegetsi bwo hejuru. Ni imiryango ibiri, abega, abantuza hariya ni abaki, bariya nkunda kwibagirwa ririya zina ry'abayoboraga u Rwanda, abanyiginya. Aho ngaho wenda muze kwakata kuko biteye isoni kubona umuntu abibagirwa, ariko nuko hashize igihe, kandi nkaba ntari umunyiginya njyewe. Ibyo rero bituma n'abatutsi bato bato bakomeza guhera inyuma. Tugeze hahandi kera hari abatutsi b'abakene, hakaba n'abahutu muri rusange, bose bakaba ari rubanda, kuko kera umututsi w'umukene burya ntabwo bamureberaga izuba. nawe baragiraga bati niba atakoze cyangwa agakora ikosa arakubitwa ikiboko nk'abandi bose. Ntabwo barebaga ngo bafite ubwoko ubu n'ubu. Abatarakubitwaga n'abari muri classe yo hejuru. Tugarutse rero ku bizerekeye ipfunwe riri guterwa abanyarwanda muri iki gihe kubera ibyo wavuze, kubera cyane cyane kutemerera abantu gushyingura ababo, cyangwa bakabafata bakabajugunya mu byobo, ku buryo wowe wiciwe abawe utamenya n'aho babajugunya, cyangwa bakabajyana mu nyibutso. Inyibutso bakavuga ngo ni izaba n'aba, kugira ngo bongere umubare gusa w'abibukwa. Ibyo nabyo bifite gahunda yindi. Ahubwo ndagira ngo mbasabe ko mwazampa umwanya nkabaha ikiganiro cy'umwihariko kijyanye n'iriya minisiteri y'ubumwe, kuko twabisamiye hejuru ngo CNLG ivuyeho, ngo FARG irahagaritswe, ibi n'ibi. Abantu benshi ntibibajije bati ni kuki iriya miryango yose ihagaritswe. Njye rero mfite raporo nagejejweho n'umuntu nizeye, wari usanzwe ari muri CNLG, wangejejeho ikintu gisa n'ibanga kirebana n'ibarura ryakozwe rugikubita ryo kumenya umubare w'abatutsi bishwe bazira jenoside. Iyo ni dosiye ikomeye cyane, n'ukuntu byagiye bihindagurika, umubare wongera buri munsi. Abantu bakavuga bati buriya n'abandi babonye bishwe batari bazi aho bagiye, ariko inyuma yaho hari impamvu nyinshi. Hakaba hari noneho iriya miryango nyine, ARG, FARG, Ibuka, na ya miryango y'abagore b'abapfakazi. Iriya nayo iteye leta ikibazo gikomeye cyane muri iki gihe, kubera ko ba nyir'ubwite, abacitse ku icumu rya jenoside b'abatutsi, bamaze kumenya ibintu bimwe na bimwe batagombaga kumenya. Nabo babyumvaga nkawe nanjye n'undi, ariko bakaba batari babizi. Ubu rero byaramenyekanye, hari amabanga yamenetse hagati y'abashikacumu b'abatutsi n'ingoma ya FPR, amabanga akomeye cyane aremereye. Icyatumye bihutira kuvanaho iriya miryango, ntibavaneho ngo tubimenye, amategeko yayishyiragaho ngo babitugaragarize bati hahindutse iki mu itegeko, hazajyaho itegeko iri n'iri rishyiraho imiryango mishya. Biriya ni ibintu, ni ikibazo kireba abanyarwanda muri rusange, ariko cyane cyane ni ikibazo kiri hagati y'abacikacumu b'abatutsi na FPR n'amahanga yagiye afasha u Rwanda muri ibyo byose. Ndagira ngo nzabahe umwihariko nka radiyo ubumwe, wenda namwe mushobora kuba mwarabonye izo raporo, ariko njye ndayifite. Ni raporo rwose idashobora gusubirwaho. Nzategereza gusa ko Kigali ivuga iti iyo raporo siyo, murabeshya, ibintu uko bimeze n'ibi. Kubera iki? Kubera ko
muri ibyo bikorwa byose twagiye dukora muri ibuka bose rengera bose hari ibyo twandikaga tukabishyira ku karubanda tukabishyira kuri za website zacu n'iyo manifeste yacu nyine impuruza yo kurwanya ivanguramoko za article twanditse nyinshi ibiganiro twagiye dutanga burya ntabwo bibacaho batega amatwi bakabyumva akavuga ati none baba bazi biriya nicyo gituma kiriya cyemezo cyo gushyiraho minisiteri gihishe byinshi cyane abanyarwanda bagomba kumenya ndetse n'amahanga mubiremeye rero ubutaha nazaba ikiganiro kuri iyo ngingo n'ejo rwose nta kibazo cyangwa ejo bundi nkabibasobanurira uko nabimenye radiyo ubumwe akaba ariyo ya mbere bivuga uko nabyumvise niba hari abandi nabo babizi ukundi bakabivuga ndetse nashaka no kuzabikora no mu gifaransa nkabiha n'umuntu uzi icyongereza neza nawe akabitangaza ahasigaye tukabaza ubutegetsi bwa FPR guverinoma y'u Rwanda ikadusobanurira ibyo bintu imaze imyaka hafi 30 ibeshya abanyarwanda ibeshya abanyamahanga ikisobanura ntabwo tugomba kujya tubareba gusa dutanga ibiganiro byo gukritika ibintu bitaremereye kandi hari amadosiye y'injyanamuntu ashobora guhitana iriya guverinoma ya Kagame rwose tugomba kujya tubivuga ubwo wenda ndatarutse kwari kugira ngo ndezerve wenda nk'iminota 30 y'ikiganiro twazakorana ubutaha ubu twakomeza ibyo turimo ariko icyo kintu nagira ngo nacyo nkibamenyeshe murakoze bwana ambasaderi Jean Marie Vianney ibi rwose ndakeka ko muri gahunda za radiyo umwe barangije kubishyira kubyandika ahantu ikiganiro rwose ndibuze gusaba mu bugenzuzi tugishyire ku wa gatandatu rwose tuzanararikira abanyarwanda kuba bagikurikira bakagitangamo n'ibitekerezo kuko ni ibintu bikomeye cyane kuko ndumva ari ibintu abanyarwanda bagomba kumenya kuko twagiye tubona ko abacikacumu bose bagiye bisobanurira uko birimo gukorwa n'ibyabaye mwabonye ko bagiye babacishaho bagiye babica mu buryo bugiye butandukanye turabizi nkaba niyo mugabo cyangwa ba Kizito Mihigo nkaba nifuza noneho kugira ngo tujye ku ino ngingo ya kabiri ni ingingo mbona ko ikomereye igihugu cyacu hari igihe abantu bajya bitiranya ugasanga abantu bitiranyije igihugu na FPR ariko mu by'ukuri iyo mvuze igihugu ngemba mvuze bari abaturage bacu ntabwo ari FPR ngemba mvuze cyane ko yo yafashe abaturage nk'aho ari property yabo buryo umuntu afite ubushyo bw'inka nibwo avuga ati ngurishamo iyo nshatse nkica iyo nshaka ariko abona ko FPR ari bwo buryo bwemo abanyarwanda aho igira bigaburira ikagira abo yicisha inzara igira bisenyera ikagira abo yubakira igira bitwari twabo ikagira nabo ishumbusha tubona ko ari ikibazo gikomeye cyane kandi ko dusanzwe tubizi mubyeyi gito asumbanya abana ikibazo mu karere dukomeje kubona intambara igumye tutumba twabonye ubwo igisirikare cya Uganda cya UPDF cyagitangiye mu operation muri buriya buce bwa Nord Kivu aho bita muri za Ituri na Beni aho biranakomeje aho ingabo za Uganda n'iza Kongo zikomeje gusenya ibirindiro bya ADF ariko narakomeje kugenda tubona amakuru menshi yatubwiraga ko iri ADF byanze bikunze harimo akaboko ka Kigali ariko koko wareba uburyo Kigali ivuza induru kwa aya operation kuri ibikorwa byo guhashya ADF ukibaza uko byagenze mu minsi itatu ishize nabonye amakuru ko UPDF yashwanyaguje ibirindiro bitatu muri parike ya Virunga ntabwo iri kure cyane uvuye ku gihugu cy'u Rwanda kandi ukaba muzi ko bari bamaze iminsi bavuga ko hari iyo za M23 kandi M23 ni RDF turabizi kuko n'abari bose baziyoboye n'abantu bose bavuye mu RDF tukaba tuzi na bamwe mu ba demob bagumye koherezwa iriya hari nabo rwose barimo kugenda bagwayo cyane nko muri Side naho hari imirwano irimo kuhabera amakuru nabonye urabona ni ikibazo ubona ko kitoroshye tugumye no kugira andi makuru batubwira ko mu Rwanda naho abasirikare nabo bakomeje kurundwa ku mipaka aho igihugu cy'u Rwanda gihurira n'icya Kongo bari nako bakangurira abana ba rubanda kwinjira mu gisirikare bigaragara ko barimo kwitegura intambara tukaba twarabonye iminsi ibiri ishize bazamuye mu mapeti
bamwe mu basirikare b'u Rwanda cyane cyane abo mu nzego zo hasi abasuza ofisiye tukaba twibaza iki ibi bintu bihatse nkamwe mukomeje gukurikirana umutekano mu karere mwabisobanuraho iki abanyarwanda kugira ngo barusheho kugenda bitegura ejo n'ejo bundi batazagwa gitumo cyangwa ibintu bikabitura hejuru. Icyo nasobanurira abanyarwanda ni uko amahoro barata FPR irata ntayo dufite. Ntabwo igihugu cyaba gifite amahoro ngo gitungwe no kurasa, gitungwe no gutera abaturanyi, gitungwe n'ubwicanyi bakorera abanyarwanda mu Rwanda, gitungwe no kohereza abasirikari mu mahanga ya kure. Burya nta mahoro. Ni ukuvuga ko niba hari ikintu kimeze nk'ituze, ni ukuvuga ko nta ntambara ihari igaragara. Ariko burya iyo bimeze bityo intambara ntitinda, haba habuze mbese akantu gato kongeza igihugu kigashya. Ufasha akababaro k'abanyarwanda, ugafata akababaro k'abaturanyi b'u Rwanda, ugafata umujinya abanyarwanda bari mu gihugu bafite, babona abana babo babafungwa buri munsi, babona urubyiruko rwifuza kugira icyo rubungura, cyane cyane nk'abariya batangaza amakuru bababwira aho igihugu kigeze, bajya kubona bakabona bose babafashe mu ijoro rimwe bakabafunga bose, kugira ngo bacecekeshe umuntu wese ushaka kugaragaza ukuri. Noneho ukabona mu Burundi ntabwo badukunze cyane, uretse ko abarundi akenshi ntabwo bakunda kwivanga mu bireba abandi, bikorera akazi kabo bagatera imbere, bagahashya abanzi babo bashaka kubabuza uburyo, ariko ntabwo bakunze kwivanga mu bibera ahandi. Burya baba bareba, ariko bareba kandi bakamiye, babonera kure. Ukajya muri Uganda ukareba ukuntu igihugu cyashyize FPR ku butegetsi, igihugu cyaremye Kagame kikamwigisha igisirikare, ntacyo cyamusigiye inyuma, cyageze naho kimwohereza muri Amerika kujya kwiga ari major. Ukuntu banza abanyarwanda muri iki gihe, ukuntu barebana y'ingwe umunsi ku wundi, ku buryo umuntu yibaza ati ese bazarwana ryari. Ukareba muri Kongo, noneho muri Kongo n'uyu munsi nahoze nkurikira imyigaragambyo iri kuba hirya no hino mu gihugu, bavuga bati Perezida Tshisekedi natitonda niwe tuzavanaho ku ngufu, kubera ko ari kwinjiza u Rwanda mu gihugu cyacu, kubera ko wagira ngo asigaye ategekerwa i Kigali. Ku mipaka y'u Rwanda na Kongo hameze nabi cyane, cyane cyane muri iki gihe bafashe icyemezo kitumvikana neza niba Perezida Tshisekedi abirimo cyangwa atabirimo. Ibyo ari byo byose hari amasezerano basinyanye hagati ya polisi zombi mu rwego rw'umuryango witwa East African Police Corporation cyangwa ikintu nk'icyo, EAPCO. Uwo muryango rero uteganya ko polisi z'ibihugu byo muri kariya karere ka East African zishobora kujya zifatanya kurwanya ibyerekeye ububandi, iterabwoba riva mu gihugu rijya mu kindi. Ibyo birasanzwe kuva kera, kuko buriya hagati ya Kongo n'u Rwanda n'u Burundi hasanzwe hari amasezerano kuva mu 1967 ndakeka, byakozwe mu rwego rwa CPGR. Habaye convention hagati y'ibyo bihugu bitatu, kandi birasanzwe koko. Ariko rero ukuntu bari kubifata, uyobora polisi ya Kongo akaza i Kigali bagasinyana n'umwicanyi Ruharwa Munyuza, babeshya ko ngo ari ukuzacunga ibijya n'ibiza ku mupaka, kandi nyamara bateganya ko igipolisi cy'u Rwanda kizajya i Goma. N'ibyo uvuze uti i Goma baritegura kuzatwika umujyi nibiba ngombwa. Nabonye inyandiko nyinshi. Sinkumva neza, uri muri mute. Bwana ambasaderi, aho hantu rwose mukira aho hantu hari radiyo imwe nahoze nkurikirana i Kinshasa, aho bari barimo bibaza bati ni iki kiri mu mutwe wa Felix
turimo turabona ahantu hose Felix bamutumiye mu nama, Kagame arimo aramwomeka, Kagame arimo arumva Felix wenda agiye mu nama ahantu, Kagame agahita afata indege akamusangayo. Noneho ikindi ati turimo turabona abasirikare bakuru bose bajya i Kigali, abapolisi bakuru bose bajya i Kigali buri munsi, ati ni iki kiri mu Rwanda ko ahubwo twakagombye kuba twaracanye umubano na kiriya gihugu, byaba na ngombwa tukarwana nacyo bikarangira. Abaturage barimo bavuga bati ariko ibi bintu ni ibiki? Barimo barajya i Kigali bakaba babagure babo ariyo ya ntwaro bakoresha n'izo za ruswa, birumvikana. Abakongomani Kinshasa nabo bari Karungu barimo bavuga bati ifare ko umuntu bita Tshisekedi nawe ava agenda, kuko bigaragara ko hari ikintu bafatiwemo cyangwa barimo gufatirwamo. Abanyamakuru Kinshasa bo bajyaga kure bakavuga bati ni ba bakobwa bagenda bakabatega na za ruswa, ayo mafaranga bagenda bakabaha, izo ngendo barimo gukorera i Kigali amanywa n'ijoro ni igiki bajya kuvanayo, n'ayo mabwiriza bajya kuvanayo. Urabona ko harimo tension imwe irazamuka hagati ya Tshisekedi n'abaturage ayoboye. Hari tension, hari mbese navuga ko umwuka ushyushye, ariko n'imitwe y'abantu irashyushye cyane cyane iyo abanyekongo kandi bafite ukuri. Impamvu rero ni yindi wahereyeho uvuga uti ADF buriya niyo ntwaro yari isigaye Kigali ikoresha kugira ngo igume muri kariya karere. Aho itangiye kubona ADF ihagurukiwe na MONUSCO na FARDC, mwabonye ko ariho M23 yinjiye kugira ngo barebe ko hari abajya kwitiza imbaraga, kuko birazwi ADF itera ubwa mbere bari abaganda koko b'abayisilamu bashaka kuvanaho Museveni, ariko nyuma yaho Kigali yabigiyemo irabafasha ndetse ikoherezayo n'abasirikare b'abanyarwanda. Irazwi abantu bo muri FPR bamwe barakubwira bati hari 200 baherutse kugenda, hari 100, hari iki. ADF ifashwa na leta y'u Rwanda ku buryo buzwi bugaragara. Ni ukuvuga rero ko aho baboneye ko Perezida Museveni yohereje igisirikare cye muri kariya karere, ndetse n'iyo usomye article zo kuri Igihe ubwabo baravyivugira, ubwabo basa n'ababivuga ariko bahakana, ariko banemera mu by'ukuri. Bakavuga bati ingabo za Uganda nizigera hariya hantu zikaducira amayira, ADF ntituzongera kuyifasha ku buryo bworoshye. Icyo ni ikintu gikomeye cyane. Ariko bwana ambasaderi, dusomye umwungariro mukuru ya article Igihe cyarimo gitanga kitwerekaho ingabo zabo ziri mu by'ukuri za RDF, ubwo bavuga ngo UPDF ngo iramutse ngo ije mu kibaya cya Rucuro, ngo icyo gihe ngo RDF ngo ahita igenda igakupa ku buryo ngo batazongera kubona Vitayoma. Ariko mu minsi 3 ishize numvishije ko UPDF yinjiye muri parike ya Virunga igasenyayo inkambi 3. Abari baziriyo turabazi kubera yuko harimo umukoloneli n'umajoro n'umukapiteni, twashoboye kumenya amazina yabo turafite. Bikwereka yuko byaryo byose harya ahantu Igihe cyarimo gisa n'igitegura imitima y'abantu kubigiye kuba, kubera ko Museveni yagiye afite amakuru ahagije, kandi koko uko twamwumvise yavuze ati turabizi neza ko UPDF ifatwa n'igihugu cy'igituranyi, ntabwo rwose yaciye ku ruhande. Iki kintu mu buryo bwa diplomasi buriya amazi ntiyarenze inkombe, nk'uko no mu gihe babyanditse ngo inkono ngo yatogotaga, ngo noneho ngo amazi yarenze inkombe. Bikwereka ko igihugu cyose kiri muri mudu y'intambara. Ambasaderi, u Rwanda ruri mu ntambara, nibyo navugaga. U Rwanda ntabwo ruri mu mahoro, u Rwanda ruri mu ntambara. U Rwanda kuva muri 1996 ntabwo u Rwanda rwigeze ruva muri Kongo. Iteka bahindura uburyo, bagahindura ishyaka ribahagarariye. Ubu rero nyuma ya za AFDL niyo yabanje, nyuma ya RCD, nyuma ya CNDP, nyuma ya M23, basanze ibyiza ari ugukoresha abitwa ko ari abanyamahanga ariko batari abanyekongo. Ariko mu by'ukuri ADF irimo abanyekongo benshi, ariko cyane cyane abanyarwanda. N'amafaranga aturuka muri leta y'u Rwanda ifinansa ADF. Ikibazo rero ubu mu Rwanda usanga bose bashyushye imitwe bashakisha utuntu nka biriya byo gusinya ari amasezerano na Kongo mu bufatanye bw'igipolisi.
nta nubwo bigiye muri cadre ya EACO twavuze iriya East African Police Corporation cyangwa Chiefs Corporation, ntabwo bisobanutse kuko niba uriya mugabo wa muri General Amuri niba yaragiye i Kigali agasinya amasezerano na Dan Munyuza ariko akayasinya mu izina rya Kongo kandi ari perezida uriya muryango nyine wa East African Police Chiefs Corporation, niba baramutumiye kubera ko ayobora icyo kintu, niba baramutumiye nka perezida we APCO, ni kuki atasinye mu mwanya wa APCO akajya gusinya mu mwanya wa Kongo? Urumva ko yaguye mu mutego mu by'ukuri. Bamukoresheje bamutumira bati uzaze twige cooperation, ubufatanye hagati y'ibipolisi byo mu karere k'iwacu, ariko noneho bamugusha ku masezerano hagati y'u Rwanda na Kongo. Ntiyabyumva ku buryo ubu Kinshasa n'ahandi hose aciye baramubaza ameze nk'uwataye umutwe kuko yafashwe kandi bizamutera ibibazo, bishobora no kumutera ibibazo na perezida wamwohereje Tshisekedi kubera ko ntabwo yabisobanukiwe neza. Ibyo ari byo byose icyo twavuga ni iki? Twavuga nuko leta y'u Rwanda nyine irashaka kohereza igipolisi ku buryo bugaragara officiel, bakaba bari muri Kongo nk'uko Rwanda ihari kuko nayo irahari Goma niho ikorera. Bakohereza none igipolisi ngo cyo kurwanya abateroriste. Abateroriste bari Goma ni bande? Igoma hari abateroriste bari ruguru hirya Benino bica abaturage abo muri ADF, bari muri Turi, bari ariko Igoma nta bateroriste bahaba. Ahubwo si byihe bizajya gufasha ibindi ko baraba birabyihebe biri za Beni, turabizi neza ko byadekaraye ko bikorana na ICC wikuriye ka gasaza ka Mustafa kari Kigali gafite na passport y'u Rwanda bwa ambassadeur. Neza cyane, nyine niho hari siège ya terrorisme mu karere. Abatabizi babimenye, uyobora ADF ari Kigali, nako ntabwo ari we wenyine buryo. Hari n'abandi b'abanyekongo cyangwa b'Abaganda baba i Kigali babahaye vira nk'uko mbese bafashe n'abariya bo muri Red Tabara iri Uvira birazwi. Bariya bose ba Godefroid bande bose bafite amazu babahaye kuva bagera i Kigali, ndetse bamwe bari bayafite na mbere bahunze basanga abagore babo bari bamaze iminsi barahungiye mu Rwanda. U Rwanda rwahindutse igihugu. No, ariko Godefroid nk'abaciye mu ijambo igihe bari abarundi bahungaga, Godefroid ahantu yabanje kuba hariya ku Kabeza ndahazi, nuriya Rajabu nayo yamusanga hariya arimo gukina kuri golf, arimo gukina golf. Naramubonaga yidegembya cyane. Uriya niyo ntuza Godefroid yari afite umugore we yahunze mbere ya kudeta. Bamuhinze ndetse bavuga ko bari babanje kumucumbikira mu nzu imwe y'akabarebe. Abarundi twarabibabwiraga ntibabyemere mbere y'uko kudeta iza kuko ntabwo bari bazi ko umugore we yagiye, ariko buriya bangombwa bari babizi bien sûr. Twaba tubatutse tuvuze ko batari babizi. Ibyo ari byo byose rero terrorisme mu karere uwashaka kugira uwo yirega wa mbere ni Kagame na FPR kuko nibo bafinansa, nibo batanga amafaranga yo gufasha ADF, niyo ndetse banterena abantu ba ADF abanyarwanda cyangwa abasirikare ba FPR basanzwe. Ijoro ryagera bakabambutsa bakabajyana i Beni. Hariya muri kariya karere ushobora kumara iminsi ugenda ku maguru udahura rwose n'umuntu n'umwe. Amayira barayazi, barahategetse. Bwana ambasaderi, niba mwibuka neza mu gihe cyashize iyi tension ya Kigali na Kampala, hari ikintu twigeze kubona, niba twibuka neza, hari ukuntu Kigali igeze kubabazwa nuko Kampala Museveni yirukanye kompanyi yacukuraga peteroli hariya muri Lac Albert. Niba mubizi neza rero Lac Albert iri hagati y'Ubugande na Kongo, ni harya hakurya. Iyo wambutse hakurya ni za Beni, hakuno ni Bunyoro hariya muri za Hoima, n'ahantu bari abantu ba Kigali bazi neza cyane hariya za Hoima. Uriya mushinga uko Museveni yirukanye iriya engine yacukuraga
peteroli muri Central Belle bakayihereza Total y'abafaransa, noneho abafaransa bagahita babona n'ikiraka cyo gutoza ingabo muri ya misozi ya Rwenzori, byateje Kigali gutangira gutekereza kujya kunyura inyuma muri za Beni iyo ngiyo ariho za DF ziba, kugira ngo babe bari mu marembo y'iriya proje y'abafaransa yo gucukura peteroli. Ubona ko harimo ibintu byaje gutezwa nuko Museveni yegereje abafaransa hafi y'u Rwanda, cyane cyane ko bari barimo batoza ingabo za Uganda mu byerekeranye no kurwanira mu misozi. Urabona ko ni intambara yagiye yiyakimira, yagiye itutumba buke tukaba tubona birangiye. Mu by'ukuri Museveni afashe icyemezo cyo kuvuga ati ndabasanga muri Congo turangiriza ibibazo aho ngaho, kandi koko turimo turayibona. Kagame ikintu arimo kubura ngira ngo hari ni uburenganzira bwo kwinjiramo ofisiye ariko kuba hari bwo turabizi, kuko hari abantu benshi cyane, abana benshi cyane boherezwayo. Burya nuko abantu bagiye banabimenya ko n'abantu muri za FDLR bataha, burya mujya mwumva ngo banyuza za Muto, bamwe banabasubizayo n'ubundi muri biriya birombe birirwa bacukura. Izi ntambara zose nkeka ko usanga zifitanye n'isano cyangwa connection n'ubucukuzi bw'amabuye y'agaciro cyangwa ubucuruzi muri kiriya gihugu cya Congo. Bwana Ambasaderi, ibyo ni ukuri. Icyo twabwira abanyarwanda wenda cyane cyane abishimira ko ngo u Rwanda rufite igisirikare gikomeye, ko rushobora kohereza abasirikare muri Congo ntibimenyekane, cyangwa bakagenda icyo bashatse cyose bakagikora bagataha, bakagenda muri Rwanda bakagikishasa kwicana cyangwa gutanga za ruswa bakagaruka. Abishimira ibyo ngibyo ni uko badakunda u Rwanda, ni uko badakunda n'abanyarwanda. Leta y'u Rwanda ikunze kuvuga ngo bariya n'abanzi b'u Rwanda, ariko iyo urebye ahazaza ejo ukavuga uti ruriya rwango dukomeza gucirira mu baturanyi ruzarangira rute? Abanyekongo bamaze kumenya ukuri ku bya Kongo. Ibyo wavuze uti numvise radiyo y'Kinshasa ivuga ibi n'ibi, twese turabikurikira. Hari n'abo tuba wenda tuganira bakatubwira ibintu bimeze nabi cyane. Kandi rero utazi ubwenge ashima ubwe. Ibyo uvuze bya Total, ibya Total uvuga ko uriya mugabo Bolloré uyu Mufaransa, ibyo byose niwe uri hagati yabyo. Niwe ufite za platform logistique biriya byerekeye gutwara imitungo, ibijya n'ibiza. Akorana na Uganda, agakorana n'u Rwanda. Ubu hari umushinga yatangiye mu Rwanda, ariko Ubufaransa ntacyo bupfa na Uganda, aho bafite umubano mwiza cyane. No mu rwego rwa gisirikare birazwi. Nabaciye mu ijambo kuva na kera ndabyibuka ko hariya Uganda hariyo centre culturelle y'abafaransa hariya bigishaga Icyongereza, bagatanga n'amaburuse menshi cyane yo kujya kwiga mu Bufaransa. Yes, ariko ubu noneho byarenze aho, kuko nibo bantrena n'abasirikari. Hari igice cya gisirikare cya Uganda bantrena bigisha, noneho bakanabafasha no kumenya gukoresha intwaro babagurishaho. Iriya rero byo kuvuga ngo Kagame wasigaye yumvikana na Macron, iriya ni ibintu bya cyana. Urabona, ikindi navuga kubona Kagame yohereza abasirikare muri Mozambique ngo bagiye kurwanya abadaesh, kandi afasha abadaesh bica abanyekongo. Iriya byose biragenda bimenyekana. No muri Mozambique batangiye kujya bamenya ko wa muntu wababwiye ngo azaza kubafasha mu by'ukuri ari umwicanyi, ko atari cyo cyamuzanye, ko afite izindi nyungu. Yaje mbese yitwaje gahunda nyinshi, yaje aje gucuruza igisirikare cyayo. Nongere mvuge ko Perezida Kagame yitwara nka tipo yacuruzaga abirabura, akabagurisha ku Barabu, akabagurisha ku Bazungu, agahembwa na bose, agahembwa n'abashefu kutumye b'abanyekongo bamuzaniraga abo ba esclave, agahembwa n'Abarabu yashyiriye abirabura, agahembwa na Perezida Kagame. Nuko asigaye ameze. Arongera umubare w'abasirikare b'Abanyarwanda, biriya bakavuga kugira ngo twirinde umwanzi. Ntabwo ari byo. Akeneye
navuga ko ari main d'œuvre yo kugurisha ku banyamahanga. Kagame yinjiye muri rezo yabampatse ibihugu kandi atari mpatse ibihugu ariko ashaka akebyimbye ati mfite ingufu, mfite abasirikare benshi bari aherutse guhamagara ibihumbi 10 bingahe b'abakaporari kandi ukongera no kubasanzwe ugafata abakoroneri ibihumbi bira n'ibintu biteye ubwoba. Igituma abikora ni ukugira ngo abone abazacuruza hanze. Buriya afite ikiraka deja, ashobora kuba afite komande y'abantu bakeneye abasirikare ibihumbi 5 n'akavuga ati reka bahamagarade bagende bakora ako kazi n'ahangaha nkomeze ncunge umutekano w'u Rwanda, ariko ncuruje. Nicyo gisigaye gitunze u Rwanda, abasirikare abana b'u Rwanda bacuruzwa mu mahanga mu rwego rwa gisirikare. Nicyo gitungwa cyonyine, nicyo kintu cyonyine u Rwanda rushobora gucuruza mu mahanga, nta kindi. Kuko na tourisme yarakendeye kubera covid, ariko abasirikare barahari, ashobora kubigisha mu mezi 3 kababonye ibihumbi bingahe, ati mukeneye bingahe, bati turashaka 3, akabyohereza. Abantu bafite abana babo mu gisirikare babona bagenda bakagaruka, ntibakeke ko ari ubutwari bw'igisirikare cy'u Rwanda. Nuko Kagame n'ingoma ye na Crystal Venture n'abandi bakorana muri izo nzego z'ubucuruzi babifitemo inyungu. Ibyo ngibyo ni ibintu nabyo abashinzwe kumonitoringa kubikurikirana barabibonye. Igisirikare cy'u Rwanda si ukuba ko gikomeye, ahubwo ni ukuba ko niyo yafata abanyarwanda bose akabagira abasirikare ashobora kubacuruza ku mahanga, yabikora rwose. Nibyo biri mu gihugu cyacu muri iki gihe. Tukiri aho ngaho naraye mbonye mu ijoro ryakeye abasirikare ba RDF bari mu operasiyo mu gice cya Uganda. Abaturage birwanaho babatera amabuye baza gufatamo akana kamwe. Nabonye kare akana kafatiwe mu Uganda, ndebye ukuntu kangana ubona ko ni umwana uri munsi y'imyaka 21 byari byo byose. Ndavuga nti uriya ari cyomoro bashyize mu mapingu kuriya, nibajije ikintu bari bagiye gukora mu Uganda, ariko bigaragara ko ni kwa kundi bajya gushimuta y'abantu nibyo byari bajyanye, ariko kwino ncuro noneho bakaba bafatiwe mu cyuho. Ingabo abaturage ba Uganda bagashobora gufatamo umwe, uriya ni umwana rwose ni ikibondo uko twabibonye. Ndavuga nti Kigali niratekereza ku ngaruka za biriya bintu barimo kwinjizamo abana b'Abanyarwanda. Bwana Ambasaderi, Kigali ntacyo biyibwiye, kuko nanjye iyo foto narindi kureba kuri telefone ndebe ko nayibona hafi, ariko ntayo mpise mbona. Nanjye nabonye ko ari akana, mpita ntekereza abana b'umuryango wanjye bari mu Rwanda, bamwe bashyira mu gisirikare cyangwa iki. Nibyo nakubwiraga nyine, ni ibintu n'ibicuruzwa. Abasirikare b'u Rwanda n'ibicuruzwa. Barabwira bati ejo muzazinduka mujya hano, mugende mwica abantu mutahe. Bamwe bagafatwa. Uriya bafite abadiplomate batangiye kunegosiya na Uganda kugira ngo bamubasubize, ariko hagati aho umwana yagiye mu bintu atazi, yaguye mu rugamba rutari urwe mu gihugu cy'abavandimwe. Umuntu wambwira ko u Rwanda na Uganda atari abavandimwe yabasetsa cyane. Ibi bintu bigeze kure cyane. Hari umuryango hano nzi, nubwo barimo gukora ikiriyo mu ibanga, umusaza we yari umudemobu, ariko barabahamagaye basubijwe batwaye muri mission muri za Bukavu hariya, yiciweyo. Umukecuru we yumvise ko umwana we yishwe, nawe ahita ajya muri koma arapfa. Mu by'ukuri ni umuryango wavuye i Burundi, ariko mu by'ukuri ni ikintu kibabaje. Nk'ubu urumva ko bagize abapfu babiri. Hari umuhungu we waguye muri iyo misozi ya za Minembwe, hakaba n'umukecuru wumvishije iyo nkuru mbi agahita yitaba Imana. Ariko ikibabaje mw'ibi byose ni kimwe, Jean Marie Vianney, gupfusha warangiza ugakora ikiriyo mu buryo bwo kwihisha, batumira bamwe abandi ntibabemerere, kubera ko badashobora kuvuga icyo uwo muntu yazize. Babeshye ngo babwiye umuryango ngo bamuteye ibuye. Ariko birababaje cyane Jean Marie, birimo yatwereka ko
abana barimo kugwa ku rugamba kuko nk'uwo nguwo bafite umuryango hano ni abantu nzi kandi nahawe amakuru yizewe ko yaguye muri za Kongo mu majyepfo binyibutsa ko igihe cyanditse ngo ubundi niba bwambutse ngo ugatera mu majyepfo ngo icyo gihe ngo bizaba birangiye ngo Evariste azavuye ku butegetsi bikwereka ko na mu operasiyo arimo kubera mu majyepfo arimo guhitana abana b'Abanyarwanda. Jean Marie Vianney barabwira rero bati yapfuye yapfiriye igihugu, yabaye igitambo n'intwari, bamwita intwari icyo gihe. Ariko ukibaza iti niba uwo nguwo bamwita intwari ni kuki batohereza abana babo ngo nabo babe intwari, nabo bagiye gupfa ubwo butwari bubagereho. Nkeka ko igisigaye wenda nuko twatekereza gusa ukuntu ibyo byose byarangira, Abanyarwanda bakishyira hamwe bakabwira Kagame ko ibyo bihagije rwose, ko batazongera kwemera ko akomeza kubicishiriza abana abavandimwe ababyeyi. Kandi rero ese jenoside yatangiye ite buriya? Jenoside yatangiye buhoro buhoro, abantu babireba bagaceceka nk'uko wundi yabivuze mu kiganiro cye. Nkeka ko guceceka ntabwo ari wo muti, si igisubizo. Dusakuze umwuka dushiremo, dusakuze buke tuvuge, bizageraho bigaragare isi yose bimenye. Ngira ngo mwabonye ukuntu n'urugero rwiza natanga muri ifungwa rya Paul Rusesabagina umuvandimwe wacu, byagaragaje byinshi. Byagaragaje ko abantu bahagurutse bakivugira, ntibagere aho batinya kwinjira, ko bishobora kugira icyo bigeraho. Yego Paul aracyafunze, ari mu Rwanda, baracyamuhohotera, baracyamwica urubozo, baracyamufata nk'umubandi, kandi baramukidinapye, baramushimuse. Ariko mwabonye ukuntu umuryango we wahagurutse. Twese tubaye ba Karine na Lizo n'abandi, ukuntu abana ba Rusesabagina bifashe, nkeka ko iriya ngoma yageraho ikamenyekana, kuko icyambere tugomba kugeraho nuko imenyekana. Nta ngoma nkiriya ishobora kumara amezi abiri idafite imfashanyo zo mu mahanga, idafite abantu bayivugira b'abanyamahanga, kuko tipo nyine nicyo kiba kimutunze. Arabaha bakamuha. Kagame ni tipo. Tugomba kugaragaza ko abo bamugirira icyizere akabacuruzaho amaraso y'abana b'Abanyarwanda, ko nabo tubazi, tukabibabwira. Tukababwira tuti wowe ni wowe ujya uvugira u Rwanda ngo mwabonye ko ejo bundi hongeye kugenda abanyamahanga nduva bari bageze kuri 200 bavuye muri Libya. Impunzi z'Abanyafurika ziracyakomeza kujya mu Rwanda. Iyo byose bikorwa n'abantu usanga hano hirya i Buruseli, za Buruseli, za Paris, abazungu babibagiramo kugira ngo iyo badacuruje abantu bohereza Abanyarwanda, bacuruza Abanyafurika bandi baza mu Rwanda. Ukibaza ikintu kiba cyajyanye mu Rwanda, aho kugira ngo niba uri umukamerune, ukaba uri umuivoirien, ukaba uri umusenegale, uri muri Libya, igihugu cyawe cyanze kukwakira. Ni kuki aba Union Européenne, kuko ni Union Européenne ibikora, aho kugira ngo bihe Kagame amadolari 5,000 ku muntu, kuko ugiye mu Rwanda agenda akurikiwe n'amadolari 5,000 ngo agiye mu Rwanda, kandi wenda yahamara igihe akanyerera kwisubirira iwabo mu gihugu yavukiye. Kandi ambasaderi ntabwo ari 5 gusa, buriya na buri mezi bamara ku butaka bw'u Rwanda bagumya kubacaginga n'ibyo byo kurya, yuko ko hari abafite amasoko yo kubigemura. Ni business ndende mu by'ukuri, agatsiko nta kintu. Ndavuga aya facture u Rwanda ruha Union Européenne 5 ku buri muntu, ariko yahagera koko nk'uko bivuze bakamufasha no kwinstara, wenda bakamuhana uwo muntu akabona ka pecule buri kwezi akagakoresha ku isoko ryo mu Rwanda.
niba kiri mu Rwanda kuko ntabwo bigaragara ko bakiri mu Rwanda bariya bose kuki batabafata ngo basubize mu bihugu byabo niba bafitiye imbabazi abasenegali bari muri Libya ko batavuye muri Senegal ari ubwicanyi bakoze cyangwa ari amabandi babafashe bakabasubiza muri Senegal abakamerune babafasha bakabasubiza muri Cameroon ariko hari ikiraka gihari ikiraka gifitwe na FPR na Union Européenne ndakubwiza ukuri ko n'uwashaka gusubira mu gihugu akomokamo ntabwo bamwemerera bavuga bati banze ujye mu Rwanda kugira ngo Union Européenne ibanze isohore y'amafaranga ajya kwa Kagame aho bihuriye n'uwo wamukoreye uwo wamufashije kuyabona ntabwo turahamenya neza ariko inshuti ze zibikora turazizi urumva nanone bigarutse kuri bya bindi bya tipo aracuruza abanyarwanda abohereza mu mahanga akabeexporta akemporta n'abandi ba esclave ajya gufungira mu Bugesera ubajije umuntu w'Ikigali ukavuga uti niko abakamerune cyangwa aba Djibouti aba Eritrea baje murababona muzi aho baba reka da hari bake ngo baboneka mu Bugesera ariko abandi ntawe uzi aho bagiye ntawe uzi icyo bakora hari n'ugize kuvuga ati bashobora kuba bageze mu Rwanda bakabajyana bakabakoresha za entraînement bakajya mu gisirikare cy'u Rwanda cyo kujya kurwana hanze région étrangère nkuko mu Faransa région étrangère burya irimo abanyamahanga ikitubwira se ko mu Rwanda bariya bose batajya gufasha u Rwanda gutera biriya bihugu by'amahanga ibyo nabyo ni ibibazo tugomba kwibaza Bwana ambasaderi ndabona igihe twari twihaye dusa n'utukirengejeho iminota 3 nagira ngo rwose duse n'abasozereza hano ariko mufata iminota nk'ibiri mugira ubutumwa musigira abanyarwanda kandi rwose twongera kubashimira ku kiganiro mwatwijeje tuzageza ku banyarwanda ku wa gatandatu rwose nzasaba ubugenzuzi bwa porogaramu bazagitangaza mbere y'igihe rwose abantu bazabe bakiteze kuko ayo mabanga ahishwe yo mu nda y'ingoma agomba kuzajya ku karubanda kugira ngo ejo n'ejo bundi bitazasibangana cyane cyane ko bagenda bacanga udukarita ibintu babyita ukundi mwarabonye ukuntu nk'ibyahoze ari za electrogazi iyo bamaze guteruramo ibifaranga bagira gutya bagacanga ikarita bagahindura mu mazina bagacanga amakarita bagahindura imirenge bagahindura bari abagabo muzabagaho ikindi kuri barusisibiranya nibo Sebanani yavuze muri ya teatre Bwana ambasaderi mwafata rwose iminota 2 mukagira ubutumwa musigira abanyarwanda kuri iki cyumweru gusa umunsi wavuze azaba ari umunsi wa Noheli kuwa gatandatu utaha ubwo rero bizatugora wenda turaza kuganira dushaka undi munsi kuko umunsi wa Noheli nkatwe b'abasaza tuba turi hamwe n'abuzukuru bacu twagiye gutanga twa kado cyangwa se natwe bakatuduha tukigira ba Père Noël kuri Noheli rero bizagorana tuzashaka umunsi tuzamenyesha abanyarwanda bakunda ibiganiro bya radio ubumwe kugira ngo nyine babone n'igihe cyo kubikurikira ariko ku itariki ya 25 erega bamwe muri twe ni n'abakristo uburyo batakwemerera numva icyo nageraga rero ngo ndangizeho nuko abantu bibwira ko tumara amasaha kuri Zoom cyangwa ku maradiyo tuvuga ngo tuba duti igihe baribeshya abantu babimenyere ntabwo tuba duti igihe nibwo buryo Imana yaduhaye kugira ngo tubashe guhitisha ubutumwa tuba dufite muri twe kuko ubundi bwose twarabubujijwe ntabwo asiki abari basigaye bafite ubwo burenganzira bake bo mu Rwanda barafunze abandi barishwe twe turi hanze rero duhaguruke abadafite chaîne YouTube bazifungure batekereza ko bishyize mu mwanya wa Idamage bishyize mu mwanya wa Karasira bafasha abasigariyeho Theoneste Nduba ariko nawe chaîne yarafunzwe itagikora ko turi mu mwanya wabari abana bose bari abasore n'inkumi bafunze bazira ko batangije kandi bagatangaza ibitekerezo byabo
ntihakagire umuntu utubwira ngo murate igihe. Iyo wabona natwe b'abasaza twifatanya n'urubyiruko tukavuga umuntu umwuka ukamushiramo, si uko tuba dushaka kwigaragaza, ntabwo ari ukwiyamamaza, ntawe ukeneye kwiyamamaza muri iki gihe, aba ari ukugira ngo tuvugire abatabashije kwivugira, abatakigira ijwi, abahohoterwa, abafungwa cyangwa abafungirwa abana babo. Kiriya gihugu cy'u Rwanda Kagame ntabwo gikunda kuturusha, sinzi niba anagikunda. Abanyarwanda Kagame sinzi niba bakunda. Twe Abanyarwanda ni twe, ni abacu. Igihe cyose Abanyarwanda babaye turabigaragaza. Kagame rero cyane cyane muri iki gihe akunze kubura, ashobora kuba ahugiye mu bintu byinshi, ashobora kuba ahugiye nyine muri ibyo bita diplomasi byo gucuruza Abanyarwanda, cyane cyane abasirikare b'u Rwanda muri za Centrafrica, muri Somali, muri Sudani, muri Djibouti, sinzi niba naho batarahagera, muri Mozambique. None barashaka no kujya kubacuruza kugira ngo bibe officiel. Biya bintu ririya tangazo ryasohotse rivuga ko basinya amantuza kubasinyanye convention na Congo, amasezerano na Congo. Biriya bintu ni uburyo bwo kugira ngo ibyo bakoraga bihishe noneho babikore uburyo bugaragara officiel, kandi babihembere ndetse baratwe bavuga ko bagiye gutabara igihugu cy'abaturage, kandi barabiciye abaturage bakabamara miliyoni zirenga 8, tujye tuvuga 6, ariko iyo usomye ukareba za raporo nshya usanga abanyekongo bamaze gupfa barenze miliyoni 8. Icyo kintu rero tukimenye, tuvuge, abasakuza babishoboye basakuze, kugira ngo ukuri kwibera mu Rwanda kumenyekane hose. Niwo mwuga nkamwe abanyamakuru, nubwo mufite akandi kazi, ariko muravuga muti reka dufate isaha imwe, amasaha 2 muri weekend cyangwa se mu cyumweru hagati, tutangaze ibiri kubera mu Rwanda, igihugu cyacu. Ni umusanzu ukomeye cyane, mwaburi gutanga umuganda ku mahoro Abanyarwanda bakeneye. Burya iyo tuvuze Abanyarwanda bafata akaradiyo bakagashyira ku gutwi bihishe, nk'uko kera bamwe bafataga radiyo ya Muhabura bakayumva bari munsi y'igitanda bihishe, ariko bakarara bahumetse bati bene wacu baje kutubohoza. Nubwo bababohoje babaroha bakabicisha, twebwe ntabwo dushaka kwicisha Abanyarwanda. Rero turashaka ko bahumeka bagakomeza ubuzima bwabo mu buryo busanzwe, abana babo ntibakomeze gufungwa buri gihe, ntibakomeze guhohoterwa, bicwa, babuzwa uburyo. Burya tuvuze, iyo we François Mutuyemungu utanze ikiganiro bakakumva, n'abandi batangiye kumenyero, baravuga bati turacyafite bene wacu badukunze, banga akarengane. Abanyarwanda rero bamenye ko duhari koko, nta bitangaza tuzakora, nta bitangaza tuzakora, kuko natwe nta bushobozi tubifitiye. Ndashaka kuvuga ubu nta buryo dufite twabafasha directement, ariko dushobora kubavugira, kubakorera ubuvugizi. Burya rero nicyo kintu gikomeye cyane. Martin Luther King muri Amerika ntabwo yigeze agira ikigega cyo gufasha abirabura, ntikizwi niba cyari kinahari, bafatanyaga ku bundi buryo, ariko yarabavugiye, arabavugira. Abazungu bageze baramurasa. Guverinoma y'Amerika niyo yamwishe mu by'ukuri, bamaneko nibo bamwishe kugira ngo barebe ko bamucecekesha, ariko ntibyashobotse, kuko hari abandi bashibutse nyuma bakomeza kuvuga ibyo nawe yavugaga, kugeza igihe abirabura baje kubonera agaciro, kugeza igihe twagiye kubona tukabona umuntu witwa Obama wavutse nyuma mu gihe nyine cya Luther King. Ndumva yaranavutse, ahubwo Luther King yarapfuye ndakeka. Aba perezida wa Etats-Unis za Amerika umwirabura, kubera akazi Martin Luther King na bagenzi be bakoze. Mandela yamaze imyaka 27 afunze, bamwe bari baramwibagiwe,
iyo atagira umugore w'intwari ngo akomeze urugamba rw'umugabo we, ndashaka kuvuga Winnie Mandela nubwo nyuma byaje kugenda ukundi, ariko urya mubyeyi yari intwari cyane, yaharaniye uburenganzira bw'umugabo we n'uburenganzira bw'abirabura muri Afurika y'Epfo. Nibyo byatumye apartheid igeraho ikarangira, igahagarara, igacibwa. Abirabura muri Afurika y'Epfo nuko bafite ibibazo byinshi, bafite n'umwiryane rimwe na rimwe hagati yabo, ariko baribohoje igihugu, barakigaruje, cyabaye icyabo nk'uko cyari gisanzwe ari icyabo. Abazungu bari barakigaruye, ubu ni abaturage nk'abandi bose, nubwo wenda bashobora kuba bafite umukiro urenze uw'abirabura, ariko ni ukubwira abanyarwanda rero ko buri muntu agomba guhaguruka agakora icyo ashoboye. Abashobora kuvuga bakavuga, abashobora kujya gukora imyigaragambyo bakayikora, abadafite igihe cyo kujya mu myigaragambyo cyangwa kujya kuri YouTube cyangwa bakaba bafasha ababikora. Bashaka kuvuga abafite amikoro y'umutungo ariko badashoboye gutabariza abandi, badashoboye kuvugira abanyarwanda, bakareba uburyo bundi bwo gufasha iyo nkundura. Naho narangiriza, mwakoze cyane rwose gutegura iki kiganiro, kandi ndumva nubwo cyabaye kirekire, ndumva tutataye igihe, cyabaye cyiza. Murakoze cyane. Murakoze cyane bwana ambasaderi Jean Marie Vianney, twongere tubashimire kubw'umwanya mwatuboneye. Nkaba nongera gushimira n'abatekinisiye badufashije ku buhanga bw'ibyuma. Nk'uko bisanzwe mwari kumwe nanjye François Mutuyemungu, ibiganiro bya radiyo ubumwe na kadashira, naho utaha umunsi mwiza, kandi tunabifuriza Noheli n'umwaka mushya muhire wa 2022 ku banyarwanda bose n'inshuti zabo. Murakoze. Mwakoze cyane.